Uno munsi agukubise isafuriya kandi ushize yaraguhushije ishoka, noneho kumushimira uri kumuganya. Gashimire mushimire ngo yagushingiye shingira gushinga inshinge wanshinze. Amushimira yamukoreye iki cyiza? Aho atamugiriye neza ni hehe se? Niba umuntu yashakaga kugukubita ishoka akaba amukubise isafuriya, ubwo urumva atari yamugiriye? Kuki abahungu mukunda gutizanya amazu? Gutizanya inzu ni ugutabara. Gutiza umuntu inzu ni ugufasha, ni ukurinda, ni no gukopeza umuntu buriya. Iyo aje muri ya nzu yawe ubamo, ibyo baje gukorera mu nzu babikorera ku buriri bwawe? Rwose pe. Iyo utashye uburyamaho cyangwa Cyane. uhindura amashuka? Cyane, ndetse haba hapfiriye umuntu. Gakubita igitangaza gutangariza ko bagutanze kubona umugore ukaza uri umugabo wawe ukaza uyu. Wowe ko uri umugabo wawe ukaza yo nagutanze muri runo rugo, umugore wanjye uramuhoriye. Kagaburira ingurube za bigira ibigori zikugira umugirigiri, urarinda umbwire nabi, uyu mugore si uwacu twembi. Gacumure kuri mucecu wagutekera umuceri n'igicumbi rwari igicuricuri icumi wagicucu, urarinda uvuga ngo umugore ni uwacu twembi kandi wowe mumaze amezi 2 mutararana. Karyamane na Shyaka mushyamirane bucya gushingira nyabingi. Ninde yakubwiye ko kuryamana n'umuntu aribyo bisobanuye ko aba ari umugore wawe? Tararane na Emerine umuriza kumirisha ishoka, urabona ku gasura kawe k'inzobe gase nk'ak'inkoko y'umurangi ishaje, kakundana n'ino nzobe bigashoboka. Usibye kugira ishyari, ko hari umuntu nzi ufite akabari muri koridori y'urusengero, we na pasiteri ntibabanye neza. Ubu urabona ino nzobe yanjye itajyanye n'uyu mukobwa? Kajyana n'amajyambere mu majyepfo, mugiye kugura amajyani wisanga hakujyanye muri gereza. Boom chicka boom chicka boom chick chick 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 boom chicka boom chicka boom chicka boom chicka boom chick chick boom chicka boom chicka boom chick chick boom chicka boom chick. Kujyanye muri gereza bakugegena manuze wanturiye, utagira ngo isafuriya wankubise nayibagiwe. Ariko abantu nimushima, uno munsi agukubise isafuriya kandi ushize yaraguhushije ishoka, noneho kumushimira uri kumuganya. Gashimire mushimire ngo yagushingiye shingira gushinga inshinge wanshinze. Amushimira yamukoreye iki cyiza? Aho atamugiriye neza ni hehe se? Niba umuntu yashakaga kugukubita ishoka akaba amukubise isafuriya, ubwo urumva atari yamugiriye neza? Ariko ubundi mama yajyaga gushaka abagabo babiri, wumva uzabashobora? Gashukisha bushake kugushakira isake yo gusamura saa 9 usimburize wisanga uri gusamura isanzwe, ubundi wenda gushoboye. Ni gute ushaka kunshobora wowe n'abagabo bawe ubwanyu mudashobotse? Gashuko na bishati gushumika umushumi ku mushito wa tita gutitiza usandare wisanga wakubise uwo musate mu menyo y'isatwe. Tudashobotse se si twe tugutunze? Gatungwa n'imisigi y'ingurube. Kagera ikirenge mu cya kigera kugerekeho ikigega cy'ibibazo ubwo uri kumpima. Kabaze sano isano se afitanye na sifa simbuka asingira ishoka yikwase wasanye baretse nka gupima ibyo mpima. Gapimiranye umupira wa purensi uzi ugiye kuwufata uswa ufata mu menyo y'imiti, ubundi ko ufite metero uri gupimisha intoki mu biki? Gakirane na kijya gukindura ikigumu cyo mu nda wagikenda, ubundi metero yo wayipimisha udakoresheje intoki. Gakora ku ikoti rya kora dakurogesha kunuka amafi wa gitayeri, ushobora kureka kunywesha ibyo bitoki byawe bimeze nk'ibijanja by'ingona. Ese ko numvise ubwanuka ndi gupima inyuma, ubwo ningera imbere biragenda gute? Ariko wibagije ko ikanzu ntasha gukoresha ari iyanjye. None ibikoresho ndi kuyipimisha si ibyanjye? Igitambaro uzayidodamo si njye wakiguhaye. Ariko imashini nzayidodesha si iya so? Gasogotwa igisongo na sofi yasonga songemo igisasu wasambaza, amafaranga ndi bukwishyure si ayanjye. Kagereka inda kuri John yihakanura indagi, none umwanya ndi gute ndoda kino gikanzu si uwanjye? Kange kuri asa domitira atira umuturanyi umututu umutitira amatama, ego ushaka inka ryamangana. Karyamane n'ingurube ingunzi ivuza induru, ushatse kuvuga ko kugira ngo mubone ngomba kuryama nkawe? Karyamira ishoka usize ishuka mu buriri, nakubwiye ko ngewe ngiye. Nakubishyura ubwa mbere ngiye kugura inda, none numva nezerewe igipfa kuba mama adahari. Ngiye turazana inda zingahe? Wazana iyawe n'iyanjye. Nanjye ndabishaka. Noneho umuntu inda z'inzobe ntabwo nari kuba none ibintu by'indaya, none uko mama adahari, none turi no mu nzu niyo twenyine tuba twisanzuye. Ntabwo tuzongera kugeraho. Harya mwansabye iki kuri Noheli? Mwari murimo kunsaba impano, so nsabye laptop. Ok, none se aho kunsaba ibyo bintu binaremereye bihenze, kuki mutambwiye ko mushaka indaya nkazibagurira? Si zo murimo gushaka? Wazigura se? Cyane rwose. Oya. Aho? Ubu nuyishaka, njye ndashaka iPhone. Wowe. Ese wazigura? Cyane, turajyana unyereke iyo ukunze ndayikwishyurira. Yego mama, indaya? Cyane. Nanjye turajyana. Nawe. Urategura indaya? Cyane. Murashima, cyangwa se niba hari n'abo mufite, mumbwire muti tugiye guhamagara aba, ubishyure. Mumbi, nawe tuzongera kukugura. Buriya twajya tukubwira ibintu bihenze, kumbi nawe wazitugurira. Tuzajya twigurira indaya ahubwo gusa, ntabwo tuzongera kugura iPhone, ni indaya. Ahubwo tujye tugura. Noneho tujye kugura. Tugende, tugende, tugende. Uwo muri tugura indaya. Umusore ubuze inkwano akajya gukora kwa sebukwe imirimo isimbura bakabona kumushyingira, abakuru bemeza ko byaherukaga ku ngoma z'abami, ari byo bita gutenda. Ibisa nk'ibyo byongeye kumvikana mu Ntara y'Amajyepfo, ko uwitwa Mvekure Bahimba Mushi yafatiranye Dusayimungu Varesi, umuhungu ufite ubumuga bukomatanyije bwo kutumva no kutavuga. Ubwo yirwa aragiye intama n'ihene, ubundi n'imifuka yo kwirwa yahira ubwatsi. Ndifuza ko bandekera umwana aho yari ari, nta kintu yabyari mutwaye. Bamwereka umukobwa nyine, akavuga ati: "Okay, ubu ndimo ndatanga inkwano, ndatanga inkwano." Oya, abanyabakobwa bazi yuko ararongoye. Ati: "Ubwo ni inkwano ndimo ndazikorera." Bazi ko arimo gukwa nyine, ntabwo yishyuza. Ko bose bagiye gukora impanga, bagiye gukorera ubukwe rimwe, ariko ubwo uwo kiragiye bamusezeranya yuko azabonamo umwe muri abo, ariko urumva ntawe azabona. Nyirahabimana Claudine ni umwe mu bakobwa babiri bamvuye kure. Yabwiye TV na Radio One uko yigeze no kwitaba ku biro by'akagari ka Ruri mu murenge wa Shyogwe ngo asobanure niba koko ari we uzashyingirwa Dusabemungu Varesi. Yari yatureze yuko ngo bamushingiye njyewe, erega ni njyewe avuga. Gitifu yambonye aravuga ati: "Uyu mukobwa ntabwo ari we uyu nguyu bamushyingira rwose, asubize amerwe mu isaho, sindi umukazana we."